Rekanongere mbahe ikaze bakunzi b'umuyoboro imbonera online YouTube channel ibagezaho ibiganiro bitandukanye byibanda ku mateka n'umuco ndetse n'ubuhamya bwuje impanuro n'andi makuru atandukanye tubonera ngombwa nyine tugenda tubategurira. Niba utarakora subscribe reba hasi handitse subscribe hanyuma ubikore nonaha kugira ngo ibiganiro tugenda tubategurira bibashe kubageraho uko bikwiye. Muri aka kanya rero tukaba twabakiriye abatumirwa batandukanye n'abantu bamaze kwinjira muri sinema nyarwanda. Navuga ko ni filime isa n'ifite umwihariko utandukanye n'izo twari tumenyereye, kuko ni filime nshobora kwita mpuzamahanga irimo abakinnyi b'abanyarwanda n'abatari abanyarwanda. Bamwe muri bo rero abakinnyi b'imena bari buze kudufasha gusobanukirwa byinshi kuri iyo filime, ibijyanye nayo, aho igana n'umurongo wayo, baraza kutubwira ndetse naho wayisanga. Nizera ko namwe ushobora kuba ari imwe muri filime zizaba nogera niba uri umukunzi wa filime nyarwanda. Nk'abatinde rero reka ntangire nakira bamwe mu bakinnyi bayo turi kumwe hano. Murakoze cyane, nitwa Jean de Dieu Nshimimana, mu mazina ya filime nkaba nitwa Google. Gugu, tuguha ikaze cyane ku muyoboro imbonera online. Turi kumwe nanone kandi n'umukobwa mwiza cyane, ngira ngo nawe yatangira twibwira. Murakoze, amazina yanjye ni Gateka Felicitas. Muri filime ukaba witwa? Muri filime nyina nitwa Cece. Hanyuma filime yitwa Ikiriyo cy'urukundo, niyo tugiye kurwa kwa muri kano kanya, ariko mbere na mbere umuntu yabanza kibaza no kuri iryo zina ubwaryo. Nama ngo ni igitekerezo cyaje, kuko Ikiriyo cy'urukundo ucyumva filime ni ijambo navuga riteye amatsiko cyangwa se ni vocabulary bisaba kugira ngo uyisobanukirwe, kugira ngo uzayisobanukirwe nuko bigusaba kugira ngo utangirane natwe tutangiye kuzasozanya natwe. Ni ikiriyo. Ikiriyo ni ubundi ni ibyago. Ikiriyo kiba iyo abantu bagize ibyago. Natwe rero ni ikiriyo cy'urukundo, byanze bikunze ni ibyago by'urukundo n'ibyago by'ubuzima, kuko ni life story na love story, ni inkuru ebyiri zifatanye. Umuntu yakwibaza igitekerezo cya filime nyirizina cyagizwe nande, yanditswe nande? Murakoze, igitekerezo ni njye wakigize. Nakigize niga kaminuza, ariko nahita ngishyira hanze tugeze 2020, biba ngombwa ko numva ko ngeze igihe cyo kujyana igitekerezo gishyire hanze, ariko filime yo nari narayanditse ni mu mwaka wa kabiri wa kaminuza. Ubwo umaze igihe kingana gute yanditse? Maze imyaka itatu filime nyifite yanditse, uretse ko hari ibitekerezo bimwe na bimwe nagiye nongeramo nkurikije ibyo mbona mu buzima busanzwe n'ibyo nabonaga icyo gihe, nkagenda mbisanisha none kwa ngo filime izaba ifite icyo nakwita igufwa. Filime turiho ni Ikiriyo cy'urukundo, bamwe mu bakinnyi bayo b'imena turi kumwe hano. Cece, yego. Wenda tutarinjira neza nyirizina no muri iyo filime Ikiriyo cy'urukundo, ubundi wowe ibintu byo kwinjira muri sinema byaje gute? Kuno ninjiye muri sinema byabaye ari ndabyite chance, sinzi ako byari bisanzwe biri muri passion yanjye, cyane ko cyari ikintu numva ko nzakora, ariko nkagira igitekerezo numva gacaje kera cyane nkiri no mu rugo ntarazi no mu Rwanda, ariko nyine ku myumvire itandukanye y'ababyeyi bacu bakavuga ati ntabwo wajya gukina movie, nyine tafatizo rya movie riragaragara. So naboneye amahirwe cyane cyane ni Musanze, mpura na Google afite igitekerezo, then numva nkwiye kwifatanya nawe. Ni ibintu nkora nkunze cyane, sinzi ukuntu nabikubwira, kandi I hope yuko bizatuma buke buke tugenda turexcella cyane. Uvuze ngo ukiri mu rugo utarazi no mu Rwanda, ubwo mu rugo ni hehe? Mu rugo ni Burundi. Yego. Bimeze gute gufata ubuzima bw'i Burundi ukawukinamo filime hano mu Rwanda? Ofite ubundi impano y'umuntu irivugira aho ushika hose, kuko muragendana irivugira, hari ukuntu ufite inyota yo gukora ikintu kanaka, kandi ashaka kuba ubunyana ushobora kumenera, umva nta kintu na kimwe gishobora guhagarika. Hanyuma Gugu, wowe kurambagiza Cece wabitekereje gute kurinda wambuka imipaka hano, kuko mu Rwanda abonaga nta bakinnyi bahagije dufite, byagenze gute? Mu Rwanda bari bahari, ariko Cece nkimara kumubona njyewe ngira ikintu bita impano yo kureba umuntu nkamenya aho wamushyira n'umumaro yamara muri sosiyete. Icyo kintu nkiziho ko ndeba umuntu ugahita amenya ko ashobora gutanga umusaruro mu kintu runaka. Nkimureba bwa mbere nabonye ko ashobora kuba umwactrice mwiza, ndetse akaba na main nk'umukinnyi ngenderwaho, ariko we ntabwo yari abizi. Biza kuntwara igihe cyo kubitekerezaho, manza gutegura proje,
maze kuyitegura igihe cyo kwishyira mu bikorwa nza kumwegera ndabimubaza ariko mu Rwanda barahari bakina nkawe ariko by'umwihariko kuba twarashakaga kuba twakwagura isoko cyane ko mu bactrice dufitemo n'abanyarwanda by'umwihariko hano iwacu muri Musanze rero kuba twaramutse imipaka uretse abarundi ejo haraza n'abagande n'abakongomani twashatse rero kugira ngo tugaragaze iyo sura yuko filime yacu itazaguma hano mu Rwanda aho bizamuka no mupaka. Cece, wowe ni iki kintu cyagiye kikugora mu gukina filime? Wenda ni n'ubwa mbere wari ubikoze, ikintu ubona cyagiye kikugora cyane mu gitangira ni iki? Ahanini ikintu cya mbere cyangwa nkunda guseka pe director wacu ndamushimira hari hose hari ukuntu nyine ubundi sene mba numva ko byose nshoboye kubikora uretse ko Imana zose twahuye guga afite script ifite inyigisho kandi ico nyamukuru kuko urebye hari sene nibaza ko ntashobora izo kina uraya zige zishaka gususa nka pornography zige ntabwo nazishobora then ariko ikintu cyambe nabonye kingora hari genda kuri sene simbona umuntu uri kunsetsa ntumbwira ikintu cyo kunsetsa kubera muri ako kanya ndabanza gafata umwanya wo guseka ubundi nkabona ku kwinjira muri bane ibyo ngiye gukora ni ukuvuga ngo ubuntu baho wishimye muri rusange biba gake nyine naje nzi yuko ofete ndashimira cyane Google na director hari igihe hagera kuri sene zanje ubundi bakabwira abantu bose barati mubanze mu mubisi ubundi akora icamuze kuko ako kanya ndashobora kuyisetingamo nkamenya ati ngiye kwactinga ako akiri umuntu ariko aransekera ukiri karavuka yesu sanga ntazi ibyo ndimo ko hanyuma Google gukora filime ni akazi katoroshye ni ibintu bisaba abantu bisaba mikoro bisaba ubwitange kubona ubushobozi bwo gukora filime gutya byagenze gute murakoze navuga ko gukora filime buryo cya mbere ni mu mutima kumva ufite ubushake ni cya mbere iyo ufite ubushake ubushobozi ubwishakamo cyakora nava ko ubushobozi bushobora kubwishakamo bukabura ariko nanjye navuga ko mu gihe cy'imyaka igeze kuri itatu nteguriwe umushinga nari ngowe cyane na materiel ngowe cyane n'abakinnyi ngowe cyane no kubona location ngowe cyane na buri kimwe cyose ariko nza kugira amahirwe nza kuba mfite ibikoresho nubwo bidahagije ariko ibyo dufite biradufasha mu buzima bwa buri munsi mu gukina filime ikindi n'abakinnyi kuba ka staff kuba mufite staff muhuza buri kimwe cyose urya ushobora kugira staff ariko mwaba mudahuza filime n'ubundi mwayikina ntigere ko mwayiteguriye cyangwa se n'ubundi mwayikina ugasanga kwa ko staff uyu munsi dufite cece ejo ntagakomeje ejo dufite afia ntabwo dukomezanyije nawe ariko dufite staff twese turi kumwe duhuje ibitekerezo tukajya kuri sene ufite komite akayitanga ufite ku wabonye umuntu wadufasha nyuma ya sene cyangwa se muri iyo sene akadusapotinga ibyo bigenda bidufasha mu buzima bwa buri munsi mu gukina filime rero navuga ko ubushobozi buracyari bukeya ariko mu bushobozi bukeya dufite ntabwo tuzapfunyika ibintu muri buke dufite dukoramo ibintu byiza kugira ngo ibintu bisohoke bifite umwimerere wabyo mpereye kuri icyo ngicyo ndaza guhita nibaza urebye amashusho ya filime zanyu ubona ko ari amashusho asa neza ugereranyije wenda n'izindi nyinshi zirimo gusohoka muri ino minsi umuntu yakwibaza mwe ni irihe banga mukoresha nivuga ko mufite amikoro make ariko ukabona ko byibuze ikintu musohora gifite itandukaniro ibanga icya mbere twafashe umwanya njyewe n'uwo dufatanyije director bamwita Tito akanariwe cameraman dufata umwanya wo kwicara tumanza kwiga twihaye amezi atatu twicaye turi kwiga ibijyanye n'amajwi ibijyanye n'amashusho ibijyanye no gukina kuko nanjye ubwanjye ninjiye muri sinema tumaze kubyiga yibanda cyane ku mashusho nibanda cyane mu kunoza story kugira ngo izaze ifite ikinyarwanda cya kinyarwanda kitarimo ibishegu cy'umwimerere kandi kitazimije kuko usanga nk'amafilime yacu hano mu Rwanda hari uburyo twe dukinamo butandukanye n'ubwo amafilime yo hanze bayakinamo kuko biragoyanye cyane mu kumunyarwanda ashobora kureba niba mfashe telefone mpamagaye Benjamin dushobora kutamworohera ngo amenye mesaje ntanze ariko hari umuntu uba warajijutse kuri cya mafilime akibona ufashe telefone uri gukina akamenya ko uhamagaye cece cyangwa ko uhamagaye hafi cyangwa Benjamin ibyo rero kugira ngo twebe mu Rwanda kuko twagera kuri urwo rwego bisaba kugira ngo script yawe iba inoze neza irimo cya kinyarwanda kitazimije kandi buri sene yose ugerageze kugenda nubwo atari theatre kuko filime itandukanye na theatre ariko kugira ngo filime ibe itandukanye na theatre nuko theatre baje detail ya buri kintu ariko muri filime byanze bikunze ni ifoto ni shusho bigenda biri kukwereka bitanga message kuri twebwe rero navuga yuko yaba story uburyanditse yaba amashusho
yaba n'amajwi byose ni ibintu twabanje gutekerezaho dufata umwanya wo kubyiga kugira ngo tutazazimiza umuntu akaba yakwibura igitekerezo muri sene yose arebye akuremo igitekerezo mu nyigisho runaka kandi agerageze kugubwa neza muri filime. James, urabizi ko na mbere twari inshuti isanzwe, sibyo? Then hari igihe birashoboka ko umugenzi ashobora gufata urugendo at the end of the day akabona ko rutamugeza ahari kurusha, rero bikaba byiza ko umuntu ahindura kugira ngo ntatakaze umwanya nanone ntabangamire umugenzi we. Ariko imwe nibaza ko byaba byiza twese dusubiye kuba inshuti isanzwe, ariko atakirenze inshuti busanzwe. Ushaka hagati yanjye nawe ni ubuhe? Nawe ubwiye mutyo tuvugana sanzwe wabyanze. Undi ushuti busanzwe ushaka hagati yanjye nawe ni ubuhe? Tugarutse kuri Cece, reka tugaruke muri filime nyirizina. Nyuma yuko igiye hanze hari uko abantu bayakiriye, wenda kubwawe ibitekerezo wagiye ubona byarakiriwe gute? Narishimye cyane pe. Abari basanzwe banzi kuko umuntu hari igihe bamuzina nyayo atazi iby'ukuri ico wibitsemo, barambwiye ati ndatunguwe no kubona yuko ushobora kuja kuri scene ukaktinga. Sinari ndabizi ko bishoboye, ariko abo twari dusanzwe tuganiraho cyane ni bamwe muri bamwe wasanga ko barambwira ati ugerageze ube more serious, kuko hari aho byagera akabona yuko nasetse noneho bariko barambona cici wo wasanzwe bazi pe. Ariko iyo umuntu ariko aracting agerageza kuba uwundi muntu akaja mu gishingo cyo ariko arakorera, so izo ni feedback maze kuronka, ariko abandi bose benshi muri bo barambwira courage. Ego muri mate filime bayakiriye neza cyane. Hanyuma Gugu, kuri wowe nk'umuntu wateguye filime, iyo umuntu ategura filime hari uko abatekereza yumva yazakirwa, ku bwawe wabonye yarakiriwe gute? Ya icya mbere nahera ni uko muri filime hari urugendo umuntu atangira yarugize special kuri we, ariko akarutangira abandi babona ko nta mutara azatera. Nagerageje bwa mbere filime biranga igitekerezo cya feyiringa, nongeragereza bwa kabiri kira feyiringa, cyari igitekerezo cya gatatu nongeye kugerageza noneho, kandi ndemeza ko inzira birimo biri gukunda kuko ndabyibuka buriya hari ikibazo wambaje ngo mbese Cece namuronse gute? Cece ari mu bantu nava bari hamba, kuko tukimenyana tugihura kwa nkabimubwira ari mu bantu banyakiriye mu mutwe ntibamvuna, ariko ari uwabibwiraga agahita yumva ko agiye gushaka amafaranga muri filime, agiye ku abonye mbese icyo nakwita akazi, kandi kariyeri ya filime ni ukumanza ukiyubaka, ukubaka business uri gukora kugira ngo uzabone gusaruramo umusaruro mu gihe kizaza. Rero muri rusange navuga yuko kuri njye ubyo nabibonyemo kuri izi saa turi gukurikirwa, nubwo atari abantu benshi cyane, ariko ngeranije n'uburyo turi gutangiramo n'abantu bari kudufollowinga filime. Hari benshi uretse njye ubwanjye ntabwo natunguye cyane, kuko ni ibintu nari nateguye numva ko byanze bikunze, ari ibintu ngiye gukora ukwezi kwa mbere bikanga, ukwa kabiri bikanga, ukwa gatatu bikanga, ukwa kane bigakunda cyangwa byakwanga ngakomeza no kwa gatanu no kwa gatandatu. Ariko mu kubitangira iki gitekerezo kiro cy'urukundo murabitangiye gukunda, tubona abantu batangiye kutugana, twatangiye tudafite location, y'ahantu hamwe, ariko ubu location kugira ngo tube twazi iwawe dukinireyo cyangwa se umuntu adukenere niko ubu ni ukwihitiramo, kuko twamaze kwidekara ari abantu baratugana, ntabwo yuko buhoro buhoro abantu batangiye kutumenya, kandi banaratunguye abenshi bampamagara bati Jado ibi bintu ntabwo ari biri muri Musanze, ese director ni uw'i Musanze cyangwa ni uw'i Kigali, ese nimwe mubikora cyangwa ni abandi bantu? Nanjye ubwanjye nahora n'umuntu akavuga ati ntabwo ari wowe nari nzi, mbese byaratunguranye. Ubwo mbonereho no kukubaza, ni filime uteganya kugeza ku bantu gute? Filime tuyiteganya kuyigeza ku bantu, icya mbere ni kuri YouTube, tunyuza kuri Iris Rwanda TV. Ikindi turacyari mu biganiro ngo tebe televiziyo igaragara ku mashini atandukanye, ku byo kiyaje inyuraho ku buryo buhoraho buri cyumweru. Hanyuma Cece, uranyemerera nze gukomeza nkoresha iryo zina ryo muri filime? Nka Cece umukobwa tubona wiyubashye, waje gutekereza kwakira Gugu mu rugo, icyo gitekerezo cyaje gute? Byose biva ku kintu uba wibitsemo, pasisiyo y'umuntu. Iyo ufite ikintu cyane cyane ari impano pe, aho uri hose irivugira, nawe ubwawe nturonka amahoro iyo utari kuragerageza gukora ikintu umutima wawe wifuza. So Gugu ugira ndamuzane mu rugo mu buzima busanzwe, reka abariho duhera. Gugu yambereye umugisha, twahuye ndakubwiye uburyo twaganira kibivuga, numva ari ibintu
none ijuru rirugurutse. So tuba turakoranye gutyo. Haza muri movie naho kugira ndamuzane mu rugo ni ya nyigisho nyine yo kwereka abantu yuko ko biri kose ibintu byo kugendera kuri clan sociale yo kuvuga ngo ngendana n'abana ka kuko ari bo dusangiye ubushobozi turi kuri memeha ntagari byiza. Buriya umuntu agerageje kureba mu buzima busanzwe twega abantu bo mu muji tubayeho kuko hari abantu bo mu cyaro barahinga. Ntabwo wambwira ngo njye uko nambaye ndagiye mu murima ngiye guhinga nanone ngo ibyo nihinga yaba ari byo nzowogeye mu buzima nico gituma habaho balance. So rero ahanini muri movie ni inyigisho two turatanga kuko ukomeze muri movie ariho n'abandi bameze nk'uko kimwe mu bisobanuro byo kwigisha abantu ifo kugira ubumuntu muri fo. Ego abantu turakeneranira kandi yaba tutakeneranira nta mpamvu yuko umuntu no mu rugo iwe yobakenera umukozi. So icyo udashoboye uwundi muntu abagishoboye. Hanyuma Gugu dukurikije filime aho igeze, Gugu yageze kwa Cece ariko hari abo bidashimishije, twitega iki ubu n'iki kigiye gukurikiraho? Ah, navuga ko kuri Gugu ntabwo bimeze neza. Yageze mu rugo yageze mu rugo kwa Cece aracyameze nk'uri mu nzozi yibereye mu buzima bwo guhaha, ariko biragaragara ko hashobora kuba harimo ikindi kintu. Ubu rero Gugu navuga ko tugeze kuri scene ya kane, ya gatatu yarasohotse, ya gatatu isohoka Gugu baramushimuse, nanjye ubu ngubu ntabwo nzana Gugari. Ntegereje kuzajya muri scene ya kane nkareba niba Gugu koko mu kumushimuta baramwishe ariho aracyatera kuka, ariko ubwo niba bosi regi yarabigizemo uruhari nibyo ntaramenya. Kuko nabonye nshimutwa gusa kandi twe twahoranye muri office. Cyane ko nari nanakubajije turatahasanga ibi byose n'ibitekerezo ntabuzi impamvu bategereze. Hanyuma Cece reka noneho nawe nkwibarize kumenya ko umuntu wawe nyemerera mwite umuntu wawe ukumenya ko atari butahe mu rugo ni iki kiri bukurikiriho? Yawe ni atari n'ubu ndacahungabanye sinzi kuri kubibona nananotse nta n'ikinyemeza ko uyu ariho. Reka reka n'amabanga. Hanyuma tugana ku musozo muri mwe buri wese ndagira ngo muhe nk'amasogonda ngahe agira icyo abwira abadukurikira. Ndahera kuri Gugu, uri umwakiteri muri iyi filime ariko ni nawe wayanditse, muri aka kanya ni iki wabwira abarimo kuyikurikira cyangwa se n'umuntu utaratangira kuyikurikira ariko ushobora kuba yumvise iki kiganiro bikamutera amatsiko? Ndavuga ibintu aho ngaho, reka mvuge ngo abataradukurikira mwadukurikira kuri Iris Rwanda TV na Instagram ni Iris Rwanda, Facebook nayo ni Iris Rwanda. Ikindi nkakubwira ngo isohoka buri kwa mbere saa 12. Ishobora gusohoka mbere yaho ariko ntabwo turaturenze saa 12 itarahagera buri wa mbere w'icyumweru. Ubu ngubu ugiye kuri Iris Rwanda TV wahasanga episode ya mbere, iya kabiri n'iya gatatu. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri navuga, nasaba abantu gukunda iby'iwacu. Usanga abantu barishizemo ngo filime nziza ni iz'abanyamahanga, ariko nyamara ibitekerezo by'abanyamahanga navuga ko rimwe na rimwe nubwo bitwubaka hari n'ibidusenya. Ntabwo ntinya kubivuga, hari n'ibitekerezo biba bidusenya, ariko igitekerezo cyubakiwe mu gihugu, cyubaka Abanyarwanda, kiba kivuga ku buzima bwa bene gihugu. Kuko ntabwo tuvuga ubu ngubu, nubwo ubuzima bwacu budatandukanye n'ubw'Abarundi, n'ubw'Abagande, n'ubw'Abakongomani, ariko igitekerezo cyubakiwe mu Rwanda kivuga kuri ubwo buzima bwa East Africa. Nyirizina rero ni ya shusho y'umuturage wo mu cyaro, ni ya shusho y'umuturage wo mu mujyi, ni ya shusho y'umuntu uvuye mu mujyi ugarutse mu cyaro, ni ya shusho y'umuntu umukire n'umukene barasangira cyangwa se ntibagisangira. Birashoboka rero nkabasaba kugira ngo iyi filime ifite ubutumwa, ni icya mbere ku rubyiruko, ku bantu bakuze, kububatse n'abatubatse. Ntekereza ko mwabonyemo mu bice bimaze gutambuka harimo abantu navuga ngo ni generasiyo imwe, ariko mu bizakurikiraho hagiye kuzamo abasaza n'abapapa. Tuzabona mama James, tuzabona papa James, tuzabona papa wa Gugu mu cyaro. Ni ibintu birimo rero biteye amatsiko kandi byiza. Hanyuma Cece, nawe nk'umwakitirise, ni iki wabwira abatangiye gukurikira filime cyangwa wenda n'abazayikurikira nyuma? Icya mbere, ntibiba ari kureba amashusho gusa, ariko barabe message. Ni message ikomeye cyane kandi ihura ku marangamutima y'umuntu.
hari ikintu mu buzima umuntu adashaka kwigira n'ushaka kwigira yuko utanga bitakurimo cyo ni kintu kuko deja ubutanga ico ofise ntawe baguhagaze hejuru ngo tanga ni kuvuga ngo ira ijya mu vite ko turacisha kuri Iris Rwanda TV irimo message iri deep ku buryo ntazi ni bimwe bakubwira hari umugani baca ngo wiyaranje umwana wawe ngo jango ntiwankengwa gakura kuko muri bijya novuga mu vi ntiragiraho turi bubone neza kwizakomeza ko nange afite amatsiko nubwo babisa ko tubiza ariko tubateye amatsiko namwe ariko ko biri kose umuntu wese uzo mukorera neza utitaye kumenya ngo ninde ngo ninaka fisiki ubikora atanyungu yindi ushaka nubwo benshi batangiye kuma feedback bambwira yuko maybe nagufashije kugira nzo guterete nyuma ariko sikujya bimeze hari kintu abantu bibagira iyo uje gukunda umuntu ni muhera gucyo mukundana ariko hari process bica mu urabumugenzi w'umuntu Jean Mushuti kareye imyitwarire yiwe mukaganira mukumva murahuje hama akagira igihe mugakundana so cyane cyane mbwira abantu benshi bafite iyo feedback yuko nshobora ko nafashije guhugu maybe kubera mukunda siyo message musanzwe irimo ariko bazabibona ibikurikiraho basanga ariko story imeze oya cyane umva mabwire koko muvi ifite message iri deep ni kuvuga ngo cyambere ihamagarira abantu gukora ineza mu gihe ubishoboye kuko ntiwamenye ineza urayikora ikagusanga imbere uwo wafashije atakugezeho azafasha umwana wawe cyangwa nawe ubwawe wirema mu icyizere cya kazoza kubera uba wumva aho utuye hose waremyemo amahoro yego icyo numva mfite cyo kuvuga hanyuma gugu iyo umuntu ajya gukora filime aba yarabanje wenda kureba n'izindi filime afite icyo aheraho ku bwawe ni nk'iki twavuga uzanye nk'ikosora ugeranyije n'izindi filime twari dufite hanze ahangaha navuga ko filime nyinshi nyarwanda zirimo gukinwa inyinshi ni komedi izindi ni amatiyatire kuko filime igira icyo bita nakwita ni angle amahangozi ku buryo kurareba filime ukavuga uti nibura nubwo umuntu yaba adashoboye kuvuga ariko ishusho ye ifite ikintu iri kwigisha rero filime tuzanye ntabwo ari iyo kugaragaza umuntu ku mukamera kuva ku mutwe kugeza ku musatsi ari kuvuga tukeneye kubona amarangamutima ye ari gukinisha twatangiye ari kuvuga ngo aramutoromatiza ngo ntakiyagira muri filime nkina nta rukundo we agira urukundo nk'urwa kibyeyi tukaba dufitemo n'undi muntu udagira urukundo na gatoya nakwita w'umwemezi bya hatari kuri twe rero ikosora tuzanye cyangwa se itandukaniro ry'amafilime twari dusanzwe tubona mu Rwanda nafashe umwanya uhagije wo kureba amafilime yo mu Rwanda mfata n'umwanya uhagije wo kureba amafilime yo hanze mfata n'umwanya nkurikirana dokumenteri nshya zibiba mu buryo bwo gukina filime uburyo muri Hollywood bakora castingi ese uyu ukeneye umukinnyi mwiza bigenda ute usanga niba mukinnyi ugera kuri scene akagusaba ngo mukeneye ko mbameze ne behavior yanjye ndaba narakaye ndaba ndi guseka ndaba nishimye ndaba meze gute ariko usanga nka filime zo mu Rwanda buno dufite ntago mbasebeje turi ku isoko kandi rimwe dukeneye kwerekana igitekerezo cyubakitse kuva gitanye niba kizamara umwaka ariko tugayitandukanya na komedi tugayitandukanya n'ikinamico akaba ari filime kuri ko umuntu arayireba koko ikarangira afite amatsiko continuity ibizakurikiraho gutyo buryo kushaka kureba scene ya gatanu ikagutera kugaruka gushaka iya mbere kwa kutayibona murakoze Benjamin ndabashimiye cyane rero namwe bakunzi b'umuyoboro imbonera online reka mbabwire nti reka tuzasubire ubutaha mu biganiro bitandukanye tugenda tubategurira ciao